Yago amaze igihe kinini ataka kandi Yago yagize ibicantege byinshi mu gutaka kwe byashoboraga gutuma ceceka. Ari nacyo kibazo yabajije mu kiganiro atariko ubu ndi mubi big man bufaya ubu koko ndi mubi wo kwangwa nakoze iki kibi gitumwa nangwa genda nakwemera pe ndanagukunda giye nkunda ukuntu avuga pe yo wishize hejuru ukishira hejuru y'abanyabwenge ukishira hejuru y'aba YouTubers y'abakora umurimo wa YouTube. Ubwo ninde wishyize hejuru ni Yago ni Nisa hari igihe umuntu ataka noneho gutaka bikavaho hakajya yico bita kuniha. Ntabwo mbihera kubivuga ku bihanda kuko ninge muntu maze kuva inkuru ya yatangira naramu defense. Mvuga ko nta mugabo udasambana, mvuga ko nta muntu warukwiye kumuvugaho uretse umugore we, ariko kuba umunyarwanda mugenzi we, umunyamakuru mugenzi we amusaba ikintu kimwe, noneho uyu nari gusaba yamubwiye ngo rekeraho, stop, reka gutanga amafaranga ku bantu bakubaka. Ariko ayo mafaranga nta muntu urazana facture yerekane ko ayo mafaranga ari gutangwa. Niyo mpamvu njyewe ndabacalenjinga witwa Gasaro TV. Njyewe ndabyitwa ariko nanone nago ndano kujya nje mvuga urumva aravuga ati hagarika ibiganiro byose nabo bafana, ahubwo wowe uzumere nkanjye kuko gesabye imbabazi igihugu nakibereye ikigwari. Urabona bizoroha ko ari kuvuga ngo ujye kuri kamera yawe nkuko nawe yagiye kuri kamera ye tuba bari kunsabira imbabazi. Yes. Hamwe bakibaza bati ese kubera iki wenda adashaka ko byaca mu gikari abe yamusabira imbabazi bigasaba akajya kuri kamera ze. Abanyarwanda baravuze ngo umupira urengurirwaho warengeye. Ni gihe wa mbere umusubije kuko yasabye abanyarwanda n'igihugu. Jewe rero neyaciriye imbabazi rwe mu rwego rw'abanyarwanda n'urwego rw'igihugu. Ese arandika yandika hasi aravuga tutarakora icyo cyaha n'abari umutera ibuye. Sabe rero ntago mubona ari hejuru y'umugore. Nimbara namugiye hejuru ibyo nibye icyo cyaha yagakwiye kuba kiregerwa n'umugore we wenyine gusa. Nta wundi ukwiye kukimushinja. Kandi burya intambara y'umugabo ku mugabo iroroha kurenza. Ni gute abantu bahinduka nk'abagore kandi ari abagabo. Rero nibimi ku rukundo barebe ko icyo bapfana kiruta icyo bapfa. Kandi ibanga nabonye rishobora kuzatsinda Sabe rikomeye nuko uyu Yago ubwo gende kugira inama Sabe. Yago afite abantu twabiyeretse ko turi beza kandi turi babi. Aba bagabo bose nibicare bige. Nibamara kwiga buri wese ariga ikosa yakoreye undi arikosore. Yago yagiye kuvuga ati bikomere byaramuzonze. Ariko arabifite. Arabifite pe. Umuntu wahawe n'itariki yo kuzapfa kwe. Urumva atafite ibikomere. Yanditse ati ngewe icyo mbona cyo Yago yihanganye igihe kinini ndetse ibi byose abivugishwa n'agahinda yatewe. Ariko iyo haje mu rupfu ngewe ndahunga. Ese ni gute abanyamakuru mugezaho mwicana? Iki ni cyambere. Ariko na Herode yashatse kwica Yesu amenye ko azamusimbura. Gasaro TV. Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho murereye mu mpande zose z'isi, mbabwira ko mbakunda mwebwe mureba ibiganiro byacu umunsi kundi abari akagaruka twakiriye Bishop Gerard Big Man Bonfire ngahore arahiye sasa Bonfire ngo Bonfire none nuko nguko tuba twimereye uhindutse. Abafana bacu turabakunda cyane badukunda bari mu bihugu bitandukanye kuri Gasaro TV maze imyaka 6 mbisengera kugira ngo nzabe mpari. Ariko harahaje ubushize twarakoranye ukajya ubesha karagaciyemo meze gute? Meze neza cyane ku rukweto rwa white. Reka ngwizo kuri Imana yatugiriye neza. Si yagize neza? Yego sha rwose. Namubona kubanze kurufata ku videographer ni shari.
umufitiye ishyari ariko reba iri tara yashizeho kugira ngo rinyangirize amaso agiye meze nk'umuhinde umeze nk'umuhinde amaso yanjye ntabwo akunda kureba mu rumuri rwinshi niyo mpamvu nashyizemo izi rineti kugira ngo ngabanye light abantu batajya wabaciye amazi mba nashaka kwirebera abafana banjye nabo bakandeba n'abakunzi bawe ariko mujye muvuga n'abakunzi umufana ejo nagasobanuye iyo ugize ikibazo akuvaho ariko umukunzi niyo wagwa muri voka niyo wagwa hehe akuguma uko byamera kose ariko mbona uri umukunzi wanjye ndakwemera kuva mbayeho nabanye Gerard we umuti w'amenyo muri aya masaha saa saba wari umeze neza ariko Bishop ameze neza kabisa ibintu ni amahoro rega buriya igishoro ni ubuzima yego ndabyemera rwose igishoro ni ubuzima igihugu gifite umutekano tumeze neza nta bibazo bihari nta byacitse ku mihanda aho byanyereye yanyereye ariko hari umuntu nabonye ngo imihanda nono sinzi ibintu yavuze uwo muntu we yanditse ngo imihanda nimba yagize ite akorera muntu nakoresheje imvugo mbi pe yanyereye ntabwo yakoresheje yanyereye yakoresheje urundi rujambo rwo bwa mbere narwumvise niba ari rubi rwihorere oya ntabwo naruvuga ndifura nturuvuge rwose ntabwo nabikora uri umukozi w'Imana yego sha erega buri umukozi w'Imana niyo mfura yego kuko abera bo mwisi nizo mfura Imana yishimira amen ngiye kugushinga ikibo cy'amaturo njyewe se njye ntago nurisha oya nyine uzajya uturisha mu rusengero iwanjye oya ukunda genda mu katolike okay naza gusenga ntaje guturisha ahubwo uwo birimo ni ukwiye gutura amen atari babandi ngo muture ngo kugira ngo uzabone ubukene bwawe kandi uri gutwara iza bitanu ngahibaza urumva ibyo bintu urumva ukuntu bibabaje big man bonfire ubundi rero umushumba ashumba abakristu be ariko bakanatera imbere aho kugira ngo abakure mu bukene bashyire mu butindi abakure mu bukene abashire mu butindi ariko uzikari zo sengero twadusigaranye nyine none vie yaberuriye vie garafere yaberuriye yabwiye ati mwebwe ibintu mubamo ni ibiki ndi guta Imana ikuvugisha wowe wenyine nigira undi muntu ivugisha ni ikibazo ni ikibazo rwose ni ikibazo kabisa mba ndeba mpamurikirana uyu muntu sinyara se nta kibazo gashira yari ako gafanda Gerard dukomeze rero ndakumva cyane shawe ndabona ikiganiro umubwira ati ariko se gasa iyi mihanda yanyu noneho muri mu biki ati uyu munsi ndabyuka nkabona uyu ejo nkabona uyu ejo bundi nkabona uyu ati ubundi mwaje kubiki bimeze bite warwanye ikiganiro cya Yago yes kire kiganiro kuki cyaguteye ubwoba cyangwa se wakibajijeho cyane kandi n'ubundi dusanzwe muri iyi minsi turi gukora mbo umunyarwanda yaravuze ngo ababurana ari babiri umwe abayigiza nkana yego Yago amaze igihe kinini ataka kandi Yago yagize ibicantege byinshi mu gutaka kwe byashoboraga gutuma aceceka yego ariko Bibiliya iravuga ngo ntiwafunga umunwa w'inka kandi ihonyora ntiwafunga umunwa w'inka kandi ntawuhambira umunwa w'inka kandi ihonyora yumva aho ikandagiye nyine urakurikirana ndagukurikiye bishatse kuvuga ikirere iyo Yago abaza kuba ari ukwitakisha kanicara kugira ngo turebe neza nanjye ndagukurikira neza aba yaracecetse urankurikira ndagukurikiye kuko mu byashoboraga kumucecekesha ni ugutaka akabura n'umwe wumva gutaka kwe yego ari nacyo kibazo yabajije mu kiganiro ariko ubu ndi mubi big man bufaya ubu koko ndi mubi wo kwangwa nakoze iki kibi gitumwa nangwa genda nakwemera pe ndanagukunda giye nkunda ukuntu avuga pe uri declare jewe ariko asanzwe nabizi none impamvu buriya yuhuye n'ibicantege uzarebe yucuruje ukabura abakiri urabireka yego ariko nubona umuntu wihambiriye ku kintu aba afite amakuru yacyo y'ukuri uri gukurikirana ndagukurikiye rero impamvu nakubwiye ngo iyi mihanda iriho ibiki nakurikiye kiriya kiganiro yakoze kimaze umunsi yego yavuze ngo hari abantu bibwira ko gihe hari umuntu ndi kurwanya oya nta muntu ndi kurwanya ahubwo hari ikintu kimwe
ngiye kubabwira mutazi kandi icyo kintu nakibonye ku bantu benshi. Tujya mu nsengero ariko ntabwo tuzi Imana, turasenga ariko ntituzi Imana, turabwiriza ariko ntituzi Imana, turavuga ubutumwa ariko ntituzi Imana. Mbabwiza ukuri, Bibiliya yera, Bibiliya ntagatifu, Korani in Allahumma swabilin Allahu akbar. Reka nkubwize ukuri, Bibiliya, Korani, Bibiliya ntagatifu, Bibiliya iki zose zivuga ku kintu cyitwa kwishira hejuru. Kwishira hejuru, uwishira hejuru wese, yaba ari umwami, yaba ari umuturage, yaba ari umuyobozi n'uyoborwa, bose bazakishwa bugufi. Ariko uwicisha bugufi wese azashyirwa hejuru. Bishatse kuvuga iki? Iryo sezerano urubike Sandrine. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo yo wishize hejuru, ukishyira hejuru y'abanyabwenge, ukishyira hejuru y'aba-YouTubers, y'abakora umurimo wa YouTube. Ubwo ninde wishyize hejuru? Ni Yago, ni Sabe. Ariko kubera iki? Reka mbaze, hari abajya bavuga ngo Gasaro ngo kuki ngabatumirwa bazurya. Rekana nababwire namwe aho bigeze. Nta nubwo mu bwanwa kuko ugiye kunda. Buretse gato, nta nubwo munyigisha uko mbaze. Kubera ko ngewe mbaza uko nateguye ikiganiro cyanjye. Umuntu rero kuza muri comment akiyandikisha ibintu ngo ariko se Gasano nawe ngo kuba ari musanga tunatukwa n'abakarani bo ku mihanda. ngo kuki ngo wibarisha gutumirwa gutyo. None se ngewe ndaha urumva bisho nk'umunyamakuru. Umunyamakuru arabaza. Wize nkanjye warangije ibutare wanuka. Yego. Ineza. N'umuntu banuka n'abakarani n'abacuruza imineke. N'abantu rwose bacuruza amavuka. Umuntu wize nkanjye ntabwo yanuka. Reka nkwibarize. Bamwe bati abantu uyu munsi bari kuvuga umuntu witwa Sabe. Bati nabana tigeze aho ibiganiro kuri platform ye. Bati niyo mpamvu muri kuza mukamuvugaho ko yishyira hejuru. Yishyize hejuru. Jewe maze. Buretse gato wamusabye ikiganiro arakikwima. Jewe mwene Gahindiro. Reka maze ngusobanura. Gahindiro kamusarese. Yego komana. Ndumva amateka nawe yaza. Reka sinayize se. Warize. Ariko reka mbanze mbwira abantu. Yego. Kwishira hejuru niki? Ni igihe ndi gutaka mfite icyo ngusaba hagati yanjye nawe, atari ugusabiriza ngusaba. Ndagusaba ko unyorohera mu buzima bwanjye, ntunyumve. Sindi kugusaba ngo ushigikire, ahubwo ndagusaba kunyorohera ukareka kugumeza kumbangamira, ntunyumve. Hari igihe umuntu ataka, noneho gutaka bikavaho hakajyaho icyo bita kuniha. Buryo ugitaka bagifite umwuka. Hari igihe umwuka ushira ukaniha. Uri kunkurikira? Ndakurikiye. Impamvu rero mvuga ko yishize hejuru, ntabwo mbihera kubivuga ku bihanda, kuko ninjye muntu maze kuva inkuru ye yatangira naramudefanse. Mvuga ko nta mugabo udasambana, mvuga ko nta muntu wari ukwiye kumuvugaho uretse umugore we. Ariko kuba umunyarwanda mugenzi we, umunyamakuru mugenzi we amusaba ikintu kimwe, kuko baca umugani mu Kinyarwanda, urumanyi rugana urunyarwanda munyarwanda, mu ruganda nanjye kuvuga mu Kigande, reka mvuge mu runyarwanda. Baravuga ngo ubugabo bitisubiyeho bubyara ububwa. Uzi icyo bivuze? Ikintu nkurikira iki kiganiro cya Yago, ntasaba amafaranga, arasaba ijambo rimwe. Kandi nkwibutse ikintu gikomeye nasanzemo, Yago afite umutima w'abantu, Yago afite umutima w'urukundo, Yago afite umutima wo koroha, afite n'umutima wo kwihana. Na Bibiliya yavuze afite mu ntoki nayihaye agaciro kubera amagambo abiri numvise. Yavuze ngo ndasaba imbabazi igihugu cyanjye. Ari gusaba imbabazi, noneho uyu nari gusaba yamubwiye ngo rekeraho, stop, reka gutanga amafaranga ku bantu bakubaka. Ariko ayo mafaranga nta muntu urazana facture yerekane ko ayo mafaranga ari gutangwa. Niyo mpamvu witwa Gasaro TV. Nje ndabyitwa, ariko nanone nago ndano kujya nje mvuga. Urumva aravuga ati hagarika ibiganiro byose
n'abo bafana ahubwo wowe uze umere nkanjye kuko gesabye imbabazi igihugu nakibereye ikigwari nsaba n'imbabazi abanyarwanda hari amagambo nakoresheje yivangura nazongera gukoresha aranarahira aravuga ati imbere y'abafana n'imbere y'igihugu cyanjye sinzongera gukoresha amagambo yivangura ariko reka mbaririmbire nawabisenya ndeba we oya kirazira ariko wagiye umfasha nge sindi umuhanzi ibidakwiriye n'imbiba ndahise mbyibuka nawe yayiririmba nanjye ndikanyiririmba ibidakwiriye n'ibibona ndabivuga nawabisenya ndeba we oya kirazira aravuga ati bidakwiriye sinzavuga ku muntu sinzongera gutongana ariko ibidakwiriye nimbibona nzabivuga ntawe uzabisenya nde iki kiganiro cyampinduye rero iyo umuntu agusaba atagusaba amafaranga atagusaba kumwubaha atagusaba kumugaburira atagusaba kumutunga akakubwira ngo nkeneye ijambo rimwe hagarara uvuge ngo ni mumbabarire reka nkubaze ikibazo urabona bizoroha ko ari kuvuga ngo ujye kuri kamera yawe nkuko nawe yagiye kuri kamera ye tuba bari kunsabira imbabazi yes hamwe bakibaza bati ese kubera iki wenda adashaka ko byaca mu gikari abe yamusabira imbabazi bigasaba akajya kuri kamera ze abanyarwanda baravuze ngo umupira urengurirwaho warengeye urabyumvise ndabyumva umugabo umwe yari inshuti yanjye nari twavanye mu gihugu cy'amahanga tugeze mu Rwanda aransebya twari dutahukanye tugeze mu Rwanda aransebya cyane ariko asebeje abona ntacyo mbaye vuga ngo ntacyo nabaye ntacyo wabaye abona umwanya yashakaga kumvamo simuvuyemo noneho abonye umwanya yashakaga kumvamo utavuyemo aza kunsaba imbabazi ndamubwira ngo genda wuzuza akebo amasaka uyanyabagize mu gisambu numara kuyanyabagiza mu gisambu wongera uyatoragure niyongera kuzura kakebo uraza nguha imbabazi ndamubwira muha ibintu bibiri ndavuga ngo fata nanone umufuka w'amababa uyatumure mu kirere umuyaga uyatware wongera uyatoragure aho yagiye agwa hose wongera uyagarure muri wa mufuka wuzure ndaguha imbabazi arambwira ati ibyo bintu ntabwo bibaho sinabishobora ndamubwira ngo ni ko ijambo ribi wamvuze udashobora kurigarura ngo nongere subirana agaciro muri sosiyete niyo mpamvu bibiri ivuga ngo ururimi ni akanyama gato rwuzuye ubusabwe ngo nimurebe ishyamba nubwo ari rinini ariko agashashi gato karitwika rikarangira ni nako ururimi rwangiza ibintu byinshi uri kunkurikira ndakurikiye ndi kuvuga iki rero ku kibazo warumbajije impamvu amusaba kujya kuri kamera ibintu byabo babiziranyeho kandi n'abantu barabizi niyo mpamvu uyu munsi havuka umuntu umwe akavuga iki ejo hakaza umuntu akavuga iki gusa icyo tubasaba jewe nk'umunyarwanda vuga ngo nk'umunyarwanda ukunda igihugu uyu mustari Yago ni njye ubaye wa mbere kuvuga ngo nakubabariye n'igihugu cyakubabariye ni njye wa mbere umusubije kuko yasabye abanyarwanda n'igihugu jewe rero nayaciriye imbabazi mu rwego rw'abanyarwanda n'urwego rw'igihugu kuko niwe ubugabo butisubiyeho bubyara ububwa buriya nta kintu kizatubuza ijuru iri juru ubona abantu birirwa baririmba basirimba abandi ibyuya byabarenze bakibaza ko ijuru riva mu gututubikana ibyuya no kwambara ibitambaro n'amajipo maremare no kwirirwa ucigatiye ibitabo no ikintu kizatubuza ijuru ni kimwe kwihagararaho ntabwo tuzabuzwa ijuru n'ibyaha byinshi twakoze tuzabuzwa ijuru no kwihagararaho umuntu wese wihagararaho waba ukijijwe waba udakijijwe nta juru biki ariko umuntu ubana akavuga ati samahana ebana tuko pamoja tu none shera uriya ninde man uriya ni timama timama ariko se ntago nakubonye mwana
wese nkubaze kubera icyo abantu batekereza ko ino operation nagiye mbona mugana nabigaruka ati nimukavuga operation ati operation ntago binakwiye kandi koko ndi kumwe nawe ibi byabaye ku munyamakuru mugenzi wacu Sabe ari we wayikoze nyamara mu by'ukuri we yivugira ko ati ibi bintu simbirimo ariko ukajya kubona bamwe bari gusesengura bati birashoboka ko ino operation yamubayeho ari we wayiteguye ubona bashingira kuki umwana w'Imana yazamuye Bibiliya aravuga ati ni mureke Imana ikora akazi nta muntu urwanya Imana buriya nkubwira ibintu bibiri ukuri ikinyoma gitumbagira ikirere ukuri kugifunga inkweto ariko y'ukuri guhagurutse ikinyoma kirahananuka no hasi ngo pi kandi ikinyoma gishobora kumara imyaka 50 cyicaye ku ntebe ariko umunsi ukuri kuzaza kizahaguruka kiruke none se ubundi buri muntu wese kuri iyi mihanda azana version sha abantu nkabakunda we n'umuntu utazwi ku social media azanaho version ye wa mugana n'abanditse ngo icyo tubona cyo ati ibi bintu hari n'abazabimenyekaniramo batari bazwi nawe ndebe ikiganiro cy'umugore wakoranye na Juste avuga ngo uno mudamu ngwino ndebe ngo ari amayikiraka cyo kumudodera ngo amarido ngo giye kubona amarido hano turabikeneye ngo giye kubona mbonanga agiye gufata Sabenga ibiki ariko kumva ni ibintu bicanganye hari ibintu bibiri ndi bugusobanurire bamwe batese Sabe buretse gato na ngwino ni gute ko bagurira amarido mukuru wa ngwino abandi bati wabona nyamara bari bagiye kumutungura niko yavuze uwo mudamu oya tuba mu bimina tuba mu byo bita bimwe bibakira ngo by'abasilamu byitanga inkuni ciceni pate tuba mu bintu bitandukanye amarido kuba wayagura icyo si ikibazo nkurikire no kuba uyu mustari yaba yarariye umwana ibyo je ntabwo mbirebaho kuko ndaramushyigikiye muri uwo murongo kuko naravuze ngo umugabo udasambana ni ukwiye kumutera amabuye urakurikira Yesu yanditse hasi bari bazanye umugore wasambanye Yesu yandika hasi aravuga ati umuntu utarakora icyo cyaha namutera ibuye ariko ubusambanyi mu bukuraye muri iriya video tuza ariko nsoze nibyo ngira ngo muvugire nyine ubyumve Yesu arandika yandika hasi aravuga ati utarakora icyo cyaha naba ari umutera ibuye Sabe rero ntago mubona ari hejuru y'umugore nimbara namugiye hejuru ibyo nibye icyo cyaha yagakwiye kuba kiregerwa n'umugore we wenyine gusa nta wundi ukwiye kukimushinja urakurikirana ariko ndashaka kwerekana igitumye mvuga kuri amakimbirane ari hagati y'aba bagabo bombi bakwiriye gukemura kugira ngo yoye gukomeza kwangiza society nyarwanda urakurikirana kuko video si cyo kibazo sibo bonyine rata nabandi vuga ibyawe uranyumva jewe ntabwo ndeba uyu mugabo arya kana ibyo ni akazi nta na video ngwino ndebe ntari kurega ati barandongoye si n'umwana noneho n'umugore we ntari kurega ati umugabo yaciye inyuma ibyo simbire abandi bari kubizamo gute okay reka ngusubizaho kuri iyi mihanda ninde wo kutavugwa nta utavugwa okay nanjye nimvano baranga uburetse gato nanjye ningerwaho muzamvuga wewe ngomba no kuvuga nagiye mbona hari abantu bandika comment ngo ariko se kubera iki muri kuvuga ngo kuri runaka oya da kandi ariko imihanda yubatse akabajije nge nta ruhande mbogamiraho nusaza kuvuga kuri version ya runaka nzamwakira genda umunyamakuru ariko se narabajije ubushize mu kiganiro yago yatatse imyaka ingahe urakoze twamuvugiye imyaka ingahe twamuvugiye kinganuti yavugiye n'abantu bangahe buriya rero nicyo nashakaga kuvuga nashakaga kugera ku ndirimbo ya Mani Marite ivuga ngo wa mwakimitse urukundo mukamenya icyo dupfa nako kiruta icyo dupfa tukaririmba amahoro tugasakaza amahoro aba bagabo ni babiri bose ni abanyamakuru kandi bicare barebe icyo bapfana ko kiruta icyo bapfa kandi bumwuga kandi bakoze ahantu hazwi rero je sindeba video sindeba ngarabyutse ibyo simbireba ndareba ikibazo bafitanye gishobora gutuma umwe avuga ati ndagiye n'ikibazo gishobora gutuma undi nawe afatwa utu video agasimbuka ubwarambo undi ati uye washatse kunyica undi ati nahawe n'itariki yo gupfa icyo kintu ko leta y'u Rwanda yazanye gacaca
gacaca ikunga abanyarwanda. Uyu munsi tukaba dufite ndi umunyarwanda hatakiriho uyu n'uyu barabahungu nibankoreho sha. Urumva leta y'u Rwanda ikanazana gacaca uzica aricyo ni urukiko rwunga, ni ubucamanza bwunga, ntabwo ari ubucamanza buhana. Bugira bute? Bwunga. Abanyarwanda bakiyunga bakabi umwe, uwiciye undi akamusaba imbabazi bakongera bagashingirana bagasangira ku kibindi kimwe no ku gacuma kamwe. Niki gituma uyu munsi Yago na Sabe w'Isimbi TV baticara ngo bakemure icyo bapfa, kuko icyo bapfa kiri hasi cyane y'icyo bapfana. Basangiye igihugu, basangiye umwuga, bose ni n'abagabo, nta mwana urimo. Urakoze bebe. Cyo rwose ngenda cyemera. Kandi burya intambara y'umugabo ku mugabo iroroha kurenza. Ni gute abantu bahinduka nk'abagore kandi ari abagabo? Kurenza y'umugabo n'umugore. Yes. Rero nibimi ku rukundo barebe ko icyo bapfana kiruta icyo bapfa. Kandi ibanga nabonye rishobora kuzatsinda Sabe rikomeye nuko uyu Yago, ubwo genda kugira inama Sabe, Yago afite kwiyorosha no guca bugufi mu byo ari gukora byose no gusohora ibimurimo akabigaragariza isi. Keshi rero yusohotse baravuga ngo inyoni igurutse itavuze hari uko bayita, nanze kubivuga nto bimyunjuziza, ariko yarakwiye nawe kuza kuri izi mbuga akavuga ati Yago mwana wa mama, nabonye inyumbuto wanyereye, wenda wankoreye amakosa, ariko ndagira ngo ibi bintu tubirangize. Agasaba imbabazi. Akavuga ati imbabazi. Urabona bizoroha mu busesenguzi bwawe? Ntabwo bizoroha. Ntabwo bizoroha. Kuko impamvu byakomeye nuko byatangiye kwitabazwa, hatangiye kwitabazwa inzego z'ubutabera. Ubwo se urumva byakoroha bute? Byatangiye kuzamo amategeko, byatangiye kuzamo RIB. Ariko nibibi byo bazerekana nabo ibiganiro yakoze avuga ku bandi. Urumva ruba ruzingiye nawe kumuvugaho, nimba agenda araje ku mihanda nkavuga ku muntu, nawe afite uburenganzira bwo kumvugaho kuko ndi ku mihanda. Nawe kandi waramuvuze. Jewe se umuntu amvuzeho hari ikibazo? Nge nta muntu narega yamvuze. Umugabo nari kurega bwa mbere n'umugabo nakubwiye none anga, ariko jewe nago njya ndeka uravuga paka. Abagenda bakagenda basigara bagasigara, urambekera ngaceceka cyangwa nkaza nanjye hano nkavuga nkasobanura, ariko kujya kuvuga nanjye naravuze nikosa rikomeye. Yago avuga ko ati rwose urishyura ati kandi ufite abantu benshi bakuvugira. Yes. Ati uko bakomeza kuza bakuvugira niko noneho nanjye ndushaho kuku expose. Bamwe batese uyu munsi ko tutarumva umuntu uvuga uti ngewe natumwe narunaka ko namuvugira, biva hehe rero kari gutuma? Buriya rero hari abantu bagiye biga ibyerekeranye n'intambara. Abahanga benshi mu kurwana intambara ntago aribo bagaragara ko aribo bari kuzirwana, ahubwo bakoresha abandi. Akaba afite abakozi. Kandi ndi kukuganiriza, buriya hari abantu bubatse urwego rumwe rwa systeme yabo y'ubwenge bwabo na level y'agaciro kabo, bavuga ngo je simpangana na kanaka, ahubwo ndohereza abandi bo guhangana nabo. Noneho mu maso y'isi ni mu maso y'abantu bizagaragara ko ntigeze mpangana n'uyu muntu, ariko mu by'ukuri uwo muntu ntabwo ari kurwana, ntabwo ari kurwana n'abamurwanya, ahubwo ari kurwana n'abari inyuma y'abamurwanya. Wakurikiranye? Uri kunyumva? Ndagukurikiye. Uyu munsi ushobora kubona FRN iri mu ishamba ry'i Burundi irwana. Impamvu mvuze FRN nanze kuvuga ku gihugu cyanjye, iri kurwana i Burundi, ariko ntabwo FRN ari iri kurwana, kuko FRN igihe izafata igihugu hari uziro president agaragare. Ese uri kunkurikira uko urugamba rukorwa? Intambara nuko bazirwana, ntabwo ba nyirazo bagaragara kuri tere, ahubwo ba nyirazo bagaragara urugamba rutsinze. Wowe bibona ute?
wowe bibona gute? ntabwo urwo rugamba akeshi yari uru rugamba rw'amagambo rwo kuri social media. Icyo rusiga karajorite nyinshi, kajorite burya zibaho no mu mitima. Abantu bamwe bagasigara bavuga kuko twabonye amavideo atambuka, abantu bagasigara bakomeretse mu mitima kuko bari baratwizeye mu kuri ariko nta kuri dufite. Kabiri, abantu bagahaga ibiganiro dukora bagatangira kutabireba kubera ko ukuri bizeraga mu byo dukora nta guhari. Gatatu, abantu twabiyeretse ko turi beza kandi turi babi. Urakurikirana? Rero hari umugabo nkunda witwa Skaitu afite akantu akoresha akavuga ngo icara wige. Aba bagabo bose nibicare bige. Nibamara kwiga buri wese ariga ikosa yakoreye undi arikosore. Kuko rishobora kuba ari ikosa ritari rimwe, ritari abiri, ritari atatu, bayakosore. Urabyumva? Ntacyo bimara kugumya kurenzaho ntago ari byiza, kurenzaho ntago gukira, ntago gukiza. Kurenzaho ni ikibazo, ahubwo nibicare basasa inzobe. Umwe abwira undi ati bro, uri muto nanjye ndi muto, bose ni bato ndabarutage. Uri muto uracyakeneye iterambere, nawe uri muto uracyakeneye iterambere. Turi kwiyangiriza future y'ejo hazaza. Dukosora ibi bintu. Urumva? Bo babikosorera ubwabo, niba bikosora gasa ntago uri bubone icyo kongera kuvuga kuri bo. Ariko igihe batarabikosora icyo kuvuga kiracyahari. Kandi we nta kosa ufite kuko nibo banyira bayazana. Niyo mpamvu ntago bica gitera wica kimwe mutera. Bamwe bati yago yagiye kuvuga ati bikomere byaramuzonze. Ariko arabifite pe. Umuntu wahawe n'itariki yo kuzapfa kwe, urumva atafite ibikomere? Ega ikiganiro agikurikiranye. Kandi umuntu nakurwanyisha ijambo ry'Imana azagutsinda byanze bikunze. Apfa kuba ari kukurwanyisha ijambo ry'Imana afitemo ijambo rivuga ngo mbabarira. Buriya n'imbere y'Imana niko bameze, abayibwira ngo mbabarira. Imana rero ntabwo yanga umuntu usaba imbabazi, ahubwo Imana irwanya bibone igashyigikira bicisha bugufi. Murakoze. Gikoze ibibazo bibiri soze na nitahire. Nta kibazo Gasaro. Ikibazo cya mbere hano ndagisoma mereye mu bitekerezo cyangwa se comment section. Bamwe bati yitwa Akimana Eugenie. Yego. Yanditse ati njyewe icyo mbona cyo yago yihanganye igihe kinini ndetse ibi byose abivugishwa n'agahinda yatewe, ariko iyo haje mu rupfu njyewe ndahunga. Ese ni gute abanyamakuru mugezaho mwicana? Iki ni cyambere. Ariko na Herode yashatse kwica Yesu amenye ko azamusimbura. Igihe Yesu avuka yavutse ari uruhinja, kandi Herode yari afite ubwanwa ari n'umwami ategetse, ariko amenye ko i Betlehemu havutse umwami. Kandi uwo mwami we ntago yari umwami w'isi, yari umwami w'ijuru n'isi. Herode apanga operation yo kugira ngo amwice. Biba ngombwa ko rero uruhinja ruhungishirizwa mu Egiputa. Iyo umenye ko umuntu azakuruta ntago bitangiye none. Iyo umenye ko umuntu ashobora kukudepasa agakura akakuruta, birashoboka ko watekereza intekerezo nk'izo zo kumuvutsa ubuzima kugira ngo hejo hazaza uhahagarike. Ikibazo cya nyuma dutaha. Ati njyewe mu by'ukuri nkunda Sabe cyane pe, nta n'icyatuma muvaho. Uyu yitwa DV7GC. Ati ariko ikibazo gikomeye cyane kuruta ibindi byose abari hafi ye ni mumwicaze mumugira inama, mureke kuba mwamucuruza kurenza kuba mwakumvisha abantu ko ibimuvugwaho ari ukumubeshyera, ahubwo ni mumube hafi kandi mumuhumurize cyane ko twese turi abanyabyaha. Icyo ndacyemera cyanyuma cyuko twese turi abanyabyaha, hanyuma guhumurizwa Imana niyo nyiri humure ryose, ni muhumurize nanamwifuriza gukira vuba agasubira mu buzima busanzwe agakomeza agatera imbere. Ihumure ryose riva ku Mana, guhumurizwa ko n'inshuti yawe yaguhumuriza ntabwo bishoboka. Ihumure burya ibintu tuvuga bisigara nakanwa kabisohora, ariko ihumure ry'ukuri riva ku Mana niyo izigakomeza umutima wawe. Je ntabwo nakomeza umutima wawe, sinanabishobora, sinanabigerageza. Urumva ihumure ryose riva ku Mana. Imana ni imuhumurize. Urumva je namubwira ngo amusori ihangane, ariko ihumure ryose riva ku Mana. Kabiri,
icyerekeranye nuko abantu bari kumucuruza imihanda niko yubatse urabyumva iyo utancuruje ndagucuruza uri gukurikirana nutanavuga abandi baravuga uri gukurikirana nta muntu uri gucuruza sabe ibyo simbyemera oya abantu bari gucuruza amakuru y'ibivugwa ku mihanda yego rato ni wowe muntu uvugishije ukuri muri ibi bintu urakoze cyane ndagushimiye cyane imana iguhe umugisha Gerard ibi ni ibitekerezo byawe n'undi wese afite uko afite uburenganzira bwo gutanga ibindi bitekerezo ntabwo twese twakumva ibintu kimwe turagushimiye Bishop urakoze Gasaro imana iguhe umugisha nimero yanjye se nyitanga nta kibazo ntacyo bitwaye 82458518 yivuge witonze nta gihugu 0788458518 urakoze cyane urakoze Gasaro TV.